Ndagusuhuje cyane, ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza. Uyu munsi ngiye gutanga igisubizo kuri uyu mumama wavugaga yuko asigaye abona umugabo we atakimwitaho nka mbere, aribaza ikintu yakora n'icyo yareka. Nicyo cyatumye nkora iyi video nashyize muri rusange nkitaye cyane kuri kesi ye, ahubwo nshaka kwereka abagore bose iyo wumva umugabo wawe asa n'utakiguha keya, n'utakikwitayeho nka mbere, ese wakora iki? Ese hari ikintu wakora kugira ngo umugabo wawe yongere aguhe keya, yongere akwiteho? Iki rero ni ikibazo usanga gikunda kugaragara ku bagore benshi bamaze igihe babana n'abagabo babo. Donc mu gihe mumaze kumarana umwaka umwe, cya gihe cy'ukwezi kwa buki cyaramaze kurenga, hari igihe ujya kubona ukabona umugabo wawe asa n'utakikwitaho. Iyo ufite abana bato cyane, hari igihe umera nk'uba bugiyemo ugasa n'utabona yuko umugabo wawe atakikwitaho cyane. Ariko nanone iyo bamaze gukura, hari igihe ugera ukongera ugakenera ko wa mugabo akureba, ko yongera akaguha keya, ko yongera akaguha umwanya we, ariko ukabona ntabwo biri kuza, ukibaza icyo gukora n'icyo kureka. Ubona rero umugabo wawe atakikwitayeho nka mbere, cyangwa se ubona afite ibindi bimuhugije, wumva bikubangamiye, ukabura uko wifata, iyi video ni wowe igenewe. Tuza rero, imibanire y'abakundana igendana n'ibihe umwe muri bo aba arimo, cyangwa se bombi baba barimo. Ntabwo buri gihe bihora bisa, ni ibintu bitandukana, cyane cyane bitewe no muri iyo minsi. Ese hari akazi kenshi? Ese mu rugo hari ibyo mutari kumvikanaho? Ese hari imishinga myinshi iri kubatesha umutwe n'ibindi? Ntabwo iteka ryose rero bihora ari ibintu bisa neza cyane, bigenda biterwa n'utuntu n'utundi. Icyo umuntu rero akwiriye kwibaza ni ese witwara ute mu gihe ubona ko atakikwitayeho muri iyo minsi, kandi wowe urimo wumva ukeneye ko akwitaho? Zirikana ko abagabo rero muri kamere yabo badakenera kwitabwaho cyane nk'abagore. Abagabo bo bashobora gushimishwa gusa no kuganira muri ku meza, bashobora gushimishwa n'ibihe by'urukundo mugirana mu gihe mugeze mu cyumba, mu buriri, bakumva birabahagije, bakumva ntabwo bisaba ibindi bintu birenzeho. Ntabwo rero ari uko aba atakigukunda, ntabwo ari uko aba atakwitayeho cyane, ntabwo nuko gusa baba bumva bagiye kujya mu bintu byinshi. Donc iyo yamaze gusa nk'afatisha urukundo, iyo yamaze gusa nk'afatisha umugore we, aba yumva ngo agomba guhita yihutira kujya gushaka ibitunga urugo, agashyashyana akajya mu bintu byinshi, ugasanga wowe arasa no kwibagirwa, arasa no kwibagirwa, kandi akumva yuko ubwo ngubwo byumva. Kuko rero uwo batita ku guhabwa keya barayikunda, ariko kubyitaho cyane, kuvuga ngo ubyiteho cyane, ntabwo ari ibintu bibafata umwanya munini. Ni nayo mpamvu rero kujya kuyitanga nabo hari igihe bibagora, cyangwa se batabyibuka, batabiha umwanya munini. Hano rero hari uburyo burindwi wakwifashisha ukabona keya wajyaga wifuza, uzagerageza ubwire. Ntabwo ari uburyo burindwi bwose kubikorera icyarimwe, ushobora gukoramo bumwe, bubiri cyangwa butatu, hanyuma ukabona birakunze. Ushobora kubona hari ubwo mvuze ukumva ntiwanabubasha, ntiwagerageza, ukumva nawe ntibikurimo, ibyo birumvikana, ariko hari ibyo ubonye ukumva wabigerageza, nakubwira ntigerageza. Icya mbere rero ni ugutegura neza icyumba cyo kuraramo. Tegura neza icyumba cyo kuraramo, kubera ko abagabo bakunda kubona impinduka zabaye ahantu, bakunda kubona ibintu bisa neza, bakunda kubona hari ibintu wakoze kuko ari uri gutekerezaho, bakunda kubona wabahaye agaciro. Nutegura icyumba mu buryo bukurura umugabo wawe, rero nawe azabona ko hari ibyo ushaka mu buryo budasanzwe, azabona ko ukeneye nyine kwakwitabwaho, kandi azashyiramo akabaraga kugira ngo mudu yawe uyigumemo, ugume muri kwa kubishaka, ugume muri kwa kumwitaho. Fatiraho hanyuma utegure umugoroba wuzuye urukundo, kandi utangire upange kuza kuryoshya igikorwa cy'akabariro, ndetse niba ngombwa uwo munsi uteguye icyumba cyawe aba ari nawe uza gutangiza cya gikorwa nyirizina. Tera iyo ntambwe rero ya mbere, wikomeza kumva mu mutima ngo ntabwo wakinyitayeho, ngo hari ibitagenda, ngo mu rugo rwacu tubanye nk'abantu babana gusa. Ahubwo tera iyo ntambwe ya mbere, uhindure ibintu, wishaka kuguma mu byo mwamenyereye, wishaka kuguma muri niko zubakwa, wishaka kuvuga uti igihe azabishakira azagaruka, cyangwa se azabyihoreje. Hanyuma icya kabiri, wamaze gutegura icyumba, wamaze gusukura ibintu byose, ikindi kintu ushobora gukora mu kwereka umugabo wawe ko umukeneye ni ukwambara mu buryo bumukurura. Kwambara mu buryo bumukurura ntabwo ari bya bintu byo kwambara mu buryo bukurura abagabo mu mihanda n'ahandi hantu hose, ahubwo aha ngaha ndashaka gutsindagiriza bwa buryo bwihariye bwo mu cyumba.
mu cyumba cyanyu mwiherereye cyangwa se muri mu rugo nta kavuyo, nta mpamvu yo kuguma mu bitenge bikondora, nta mpamvu yo kuguma muri bya muri ya myambaro igera ku birenge. Mushotore no mu myambarire yawe, uzirikana ko abagabo bakururwa cyane no kureba umubiri w'abagore, umubiri w'abagore noneho bakunda kandi aba yarabushatse agukunda. Ugomba kubimwibutsa, ntabwo buri gihe ugomba kujya mu mashuka atakubonye ngo uvuge ngo ni aranze. Arakuza ariko kugaburira amaso ye buri munsi ntacyo bitwaye. Mu yandi magambo, mwibutse ko gifite ibice byiza by'umubiri biteye ipfa, mwibutse ko nawe ukiri mwiza, mwibutse ko uri umugore yakunze cya gihe kandi ko ubifitiye koko, warabimeritaga. Icya gatatu, shaka ibiguhuza. Wikwicara ngo utimaze ngo umugabo wawe aze kugusanga aho wicaye nk'uwo udafite ikintu akora, nk'uwo akora abona, nk'uwo nka wa muntu nyine ukora ari redi nyine, igihe agushakiye arakubona, igihe atahiye agusanga mu rugo. Nawe ushobora gushaka ibyo uhugiraho, noneho akagukumbura, akanagushaka, akanibuka ko iyo udahari cyangwa se iyo uhuze hari ibintu abura, akabona agaciro kawe. Tegura rero uko wasohokana n'urungano n'urugero cyangwa se utinde gutaha kubera ko uri ku ishuri uri mu tundi tuntu, agukumbure kandi abone ko iyo udahari bimuhangayikisha agushake. Ariko bien sûr ugomba kuba uri mu bintu mwumvikanyeho, azi neza ko wabigiyemo, bitabaye ibyo ashobora guhita atangira kugufata nk'umuntu umuca inyuma cyangwa se nk'umuntu wabaye ikirara cyangwa se n'ibindi bikamutera ibibazo. Aha ngaha ndakubwira gupanga ibintu byo kubura gakeya kuba udahari kwiburisha, ariko muri gahunda azi neza ko wagiyemo, apana muri gahunda zo kumuhisha. Hanyuma icya kane, garagaza ubugwaneza. Rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa yuko utanga umwanya wawe kugira ngo nawe uwuhabwe. Ukeneye keya, keya isaba umwanya, birasobanura ngo ukeneye umwanya w'umugabo wawe, byose kugira ngo uwo mwanya uwubone nawe wakagombye kuwumuha. Ushobora rero kumukorera utuntu tworoshye, kumutekera icyayi aho kugira ngo agitekerwe n'umukozi, ukavuze ko uyu munsi ni njye w'ugutekera icyayi, ndi bugukorere ji, ya ji apa niyo kugura, ahubwo ibintu byose nabiteguye ni njye we ndi bubikore. Kumukurira mikota avuye ku kazi cyangwa se inkweto, hari igihe mbivuga ibi ngibi b'abagabo rero bagahita bavuga ngo ni uburetwa, ngo jenda, ngo kuki watakuramo izawe. Yes, nawe yagukuramo izawe, ariko aha ngaha ndi kuvuga tips ndi kuziha abagore, ntabwo ndi kuziha abagabo. Ntunyumve nabi rero ngo uvuge ngo ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo ni ibintu mu rukundo guhana keya, ni ibintu biryoha cyane, iyo uzanyemo ibintu byinshi. Twabonye no muri ya video, ushobora kongera kureba hano, y'ukuntu abantu bazi ubwenge cyane, hari igihe bashyira ubwenge bwinshi mu gukundana bikababera ibibazo. Wishyira mu bwenge bwinshi aho gukora utuntu turyoshye turyoheye umuntu. Kumutegurira ifunguro akunda ari wowe wariteguye ku giti cyawe, cyangwa se watanze na gahunda yo kuritegura kuko utazi kuritegura, ariko ukabyitaho ukabiba hafi, noneho mu kubiseriva akaba ari wowe ubiseriva, biba ari ibintu byiza cyane nyine, ukamwereka yuko umuri hafi kumwitayeho. Ibyo ngibyo na byo bishobora gutuma nawe yongera kubona yuko ukeneye umwanya, nawe akaguha umwanya. Hari uburyo bwinshi rero wamwereka kumwitayeho bikamukurura, nawe akakwitaho mu buryo budasanzwe, muri utwo tuntu duto dutoya dutandukanye. Hanyuma icya gatanu, ubundi abagore tuvugwaho yuko tuvuga amagambo menshi. Tuvuga amagambo menshi ugereranyije n'abagabo ku buryo arenga na kimwe cya kabiri cy'ay'abagabo bakagombye kuvuga. Hari umugore ushobora kuba avuga make, nibyo ntabwo abantu bose bateye kimwe, ariko ijanisha rinini ry'abagore ni abagore bavuga amagambo menshi. Niba nawe uri muri abo ngabo rero, reka kuvugavuga cyane. Kuvugavuga cyane ni kimwe mu bintu ushobora guhagarika mu gihe ushaka keya y'umugabo. Abagore bajya bashaka kubwira abagabo babo akantu kose kose buri kamwe, bikageza n'aho abagabo basa n'abarambiwe bagahagarika kubatega amatwi. Kandi iyo yahagaritse kugutega amatwi, birumvikana bitangira kukubihira, uhita ubona ko atakikwitayeho. Ashobora kuba rero hari n'ibindi akeneye gutekerezaho, akaba yifuza ko wabucecetse. Ukabucecetsemo gake ukamuha agahenge, atari uko atakwitayeho, ahubwo ari uko ubwonko bwe bukeneye no guhindura ibitekerezo, bukeneye gutekereza ku bintu byinshi. Gerageza kugabanya ibiganiro rero, ahubwo ushake umwanya ukwiriye kugira ngo umuganishe mu biganiro wifuza ko muvugaho by'ingenzi, cyane cyane bya biganiro bijyanye no kuguha keya. Icya gatandatu, nimuganire ku ngingo nyamukuru. Mubwire uko wumva umeze iyo uri kumwe nawe, hanyuma uko bikumerera iyo umukumbuye. Mumenyeshe ko wumva ukeneye ko akwitaho byisumbuye. Kubera yuko abagore ibyo dukeneye burya bitandukanye n'iby'abagabo bakeneye. Kandi rimwe na rimwe kugira ngo umugabo yivumburire ko hari ibintu uri mushaka biramugora, ntabwo azi kuvumbura. Abakeneye rero yuko ubimubwira nyakubivuga.
nutamumenyesha ko umukeneyeho kukwitaho ntabwo azamenya kubishaka, azagira ngo uburyo musanzwe mubanyemo buraguhagije, bityo ntacyo azahindura. Biba byiza rero gufata umwanya mwiza wo kumwibutsa yuko ukeneye ko akwitaho muri cya gihe wateguye icyumba neza, muri cya gihe ari wowe wateguye wamutekeye ibiryo, muri cya gihe yiriwe mu rugo ukabona afite mudu nziza, ukabona arishimye, ukabona murimo muraganira, ukaba wakajombamo ukamubwira ariko narakubuze muri iyi minsi ntuhari, Imana nagukema keya nka kera, ugatangira kumwibutsa bya bihe yaguhagamo keya, ugasa n'ugaruye igihe runaka, bityo agahita yibuka yuko koko yari azi kuguha keya kandi ashobora kongera akaguha keya kandi urayikeneye. Mu gihe rero abikoze koko agahindura akagira icyo akora kugira ngo uhabwe keya nk'uko yifuza, ntuzibagirwe kumushimira mu magambo ndetse no mu bikorwa, kandi ntuzabure nawe kumwitaho nk'uko wumva ushaka ko nawe ubwe akwitaho. Utwo n'utuntu rero duke cyane nakuboneye dushobora kuba twagufasha kugira ngo wongere uhabwe keya n'umugabo wawe wabonaga atakiyiguha, bivuga ngo witegereze ko azongera kuyiguha cyangwa se wikwakira ubwo buzima ngo ufate ubwemere gutyo, ahubwo gira icyo ukora, tera intambwe ya mbere mu kongera kugarura keya mu rugo, mu kongera kubaho nk'abantu babiri bakundana babanye neza, umwe yita ku wundi. Biteremo intambwe rero nari kubwira ibintu bitandatu, hari n'ibi dushobora gukora njyewe ntatekereje hano, bitewe n'uko umugabo wawe umuzi, bitewe n'uko uzi icyo akunda, bitewe n'uko urugo rwanyu rubayeho, bitewe n'ubushobozi mufite, bitewe n'ibyo nyine mubasha gukora. Ba creative mu mutwe, donc utekereze kuri. Ndagushimiye cyane, ibuka gukanda subscribe, wowe wabikoze ukagusharinga n'inshuti zawe no kuzisaba nazo gukanda subscribe, gusharinga ni ibintu bikomeye cyane kuko bituma ubutumwa bugera ku bantu benshi kurushaho, kandi ugafasha abandi bantu kumenya ibyo batari kubasha kumenya cyangwa se bikanabafasha. Ndagushimiye cyane, kanda like hanyuma wibuke gukanda ya nzogera kugira ngo uzajye ubona notification za video zasohotse. Urakoze cyane.